Shalom, Kristu Yesu akuzwe. Turi kuwa mbere tariki ya kane, kwezi kwa kane, 2022. Turahimbaza mutagatifu Isidori, abitwa iryo zina mbifurije umunsi mwiza. Dutangiye rero icyumweru, ndifuriza buri wese kugendana n'Imana kandi umugisha wayo uzamufashe kugira ngo ibyo yifuza kugeraho azabigereho. Uyu munsi rero isomo tuzirikana ni isomo ryo mu gitabo cy'umuhanuzi Danieli. Isomo rirerire riri kuri Danieli 13 umurongo wa mbere kugeza ku wa 9, 15 kugeza ku 17, 19 kugeza kuri 30 na 33 kugeza kuri 62. Ariko turazirikana isomo rigufi ri kuri Danieli 13 42 kugeza kuri 62. Twese tuzi inkuru y'umugore witwa Suzana wabaye intungane wanze kwiyanduza. Suzana yashatse kwanduzwa n'abasaza bagambiriye ikibi, bagambiriye irari, ariko we ahitamo Imana yirengera ingaruka zose zamubaho. Burya kunyura mu nzira y'ukuri hari ibyago bizaduteza. Suzana yemeye gucirwa urwo gupfa aho gucumura. Nta byago nko kubona umuntu mukuru uri mu kibi, uri mu kinyoma, uri mu busambanyi, ukabona wa muntu abantu bakwiye kugisha inama niwe uriho uroha abantu mu mwobo, ukabona abasaza nibo bajya gushuka abana batoya babajyana mu nzira z'ubusambanyi kuko ni nabo bafite amafaranga. Niyo mpamvu usigaye wumva imvugo z'abana batoya bakiri b'abakobwa bangavu. None se dadi ni ufite amafaranga, ni umakeya, ni unyitaho. Ariko nta kintu na kimwe kingana n'ubuzima bwawe. Rero Suzana nubwo yari imbere y'urupfu ariko yahisemo Imana kandi arayiringira, yemera kuyiringira muri byose. Twebwari giye tugira imbere y'ibyago tukihakana Imana. Ariko Suzana ziko iyo mana ari yakesha kubaho. Ntashobora kuyihakana bibaho, ahubwo yakwemera gukozwa isoni aho gucumura. Suzana rero ngo amaze gucirwa urubanza yaranguruye ijwi ati Imana ihoraho. Wowe umenya amabanga ukamenya n'ibintu byose. Mbere yuko bibaho uziko bampimbahimbiye ibinyoma, none mfuye ndi umwere w'iby'ubugome bwabo bwampimbahimbiye. Nuko nyagasani yumva ijwi rye. Iyo umuntu asengana umutima utaryarya, nyagasani aramwumva kandi akamutabara. Suzana yarasenze, ntago ibi bintu byari byigeze bimubaho. Ariko nubwo ari imbere y'abantu adashobora kwisobanuriraho, ariko azi ko Imana yo ireba kure ikamenya ukuri. Yarasenze rero maze ngo umwuka w'Imana ujya mu musore witwa Danieli atera hejuru mu ijwi riranguruye ati ndi umwere w'aya maraso, ndi umwere w'amaraso y'uyu mugore. Rubanda rwose ruramuhindukirira maze baramubaza bati ayo magambo uvuze arashaka kuvuga iki? Nuko Danieli arahaguruka yemarara hagati mu ikoraniro arasubiza ati Bayisraheli mwe, mwaba se muri bicucu ku buryo mwatanga umukobwa wa Isiraheli mutitonze ngo mugenzure maze mushakishe ikiri ukuri? Nimusubire mu rukiko kuko aba bantu bamushinja ibinyoma. Imana koko hari igihe umuntu aba yumva byarangiye naho Imana yaturuka ngo imutabare. Ariko nyamara Imana igira inzira abantu batazi. Imana ikoresha abantu twebwe tudatekereza tutazi.
Imana ikorera mu bintu tutazi. Nguyu rero Danieli, umumarayika w'Imana niko umuntu yamwita, araje avuze ijambo rikomeye rituma bose batangira kwibaza ndetse basubiye no mu rukiko. Nuko rero basubira mu rukiko, abakuru umuryango babwira Danieli bati ngwino wicarane natwe utubwire igitekerezo cyawe. Birashoboka ko aba bantu bari bashatse ko bakiza Suzana barabibura, bakamureba bakabona ararengana, ariko bareba n'abasaza bamushinja bakabura uko babyigobotura. Navuga rero ngo Danieli yarababohoye. Danieli yarababwira ati mutandukanye aba basaza, umwe bamushyira ukwe n'undi ukwe. Maze batangira kubabaza. Abasaza sibwo bacanganyikiwe, bagatangira gusubiza ibinyuranye. Niyo mpamvu rero urubanza rw'Imana rugiye kuba rebo rwibasira. Umusaza umwe, Danieli aramubwira ati muntu wasaziye mu ngeso mbi, ngaho ibyaha wakoze kera birakugarutse. Wewe wacaga imanza zirenganya, ukitisha indacumura, ukarenganura ab'icyaha gihama, kandi nyagasana agira ati ntuzice umuntu utacumuye n'intungane. Nuko rero niba koko warabyiboneye neza, tubwire igiti wabonye baryamanye munsi. Arasubiza ati ni munsi y'igiti cy'umunyinya. Danieli aravuga ati nkubwire rero ukuri, ibinyoma byawe birakugarutse. None ngaho umumarayika w'Imana yahawe itegeko araje ngo gusaturemo kabiri. Waramusezerera maze ahamagaza undi aramubwira ati bwoko bwa Kanahani ureke kuba ubwa Yuda, uburanga bwarakuyobeje, yari rikuyobya ubwenge nguko wagenzaga n'abakobwa ba Isiraheli, maze kubera ubwoba bakemera kuryamana nawe. Ariko none dore umukobwa wa Yuda ntiyabashije kwihanganira ubwo bugome bwawe. Ngaho rero mbwira igiti wabonye baryamanye munsi. Arasubiza ati ni munsi y'igiti cy'umushishi. Danieli aravuga ati nkubwire rero ukuri, nawe ibinyoma byawe birakugarutse. None ngaho umumarayika w'Imana arategereje n'inkota mu kiganza ngo agucemo kabiri, maze abatsembe mwembi. Nuko ikoraniro ryose rirangurura ijwi basingiza Imana irokora abayiringira. Bavandimwe, iki ni igitangaza cy'ukuboko kw'Imana. Imana itabaye Suzana, maze abanyabyaha bacirwa urwo gupfa. Urwo Suzana aragiye gupfa, aba basaza nibo rugiye gucirwa. Hari igihe abantu baba mu binyoma bakabikuriramo ndetse bakabisaziramo, ugasanga abantu hanze bazi kuri umuntu mwiza, ariko wenda ufata abana ku ngufu, wenda uryamana n'umukozi wawe, wenda ufata abagore b'abandi, cyangwa se ufata abakozi mu biro. Hari ingeso mbi nyinshi ziherekeza abantu hanze bakaba inyangamugayo, ariko mu mitima yabo buzuye ubutindi. Bavandimwe, buri wese rero arebe ko ahagaze, kandi yibuke ko Imana ireba igacengera byose. Wenda uzabeshya abantu, ariko Imana ntuzigera uyibeshya. Inama rero nakugira ni uguhinduka inzira zikigendwa, kuko hari umunsi Sekibi azakwihakana avuge neza ko atari we wagukoresheje. Muvandimwe, kuki wategereza ko ibyawe bizaterwa hejuru? None uyu munsi ko ari umunsi w'impuhwe z'Imana, wakwemeye ugahinduka. Tujya tubona abagabo bafashe abana babo ku ngufu, tujya tubona abagore bata ingo zabo bakajya mu gusenya ingo za bagenzi babo. Hari abantu benshi barira kubera icyaha cyawe. Muvandimwe, nawe garukira Imana. Turazirikana kandi Zaburi ya 22, Uhoraho naho nanyura mu manga yishimye uburi kumwe nanjye. Imana yatabaye Suzana, nawe humura izagutabara nuyikomeraho. Imana yacu ntibeshya. Ivanjili ntagatifu yo turayisanga kwa Yohani umutwe wa 8:12-22.
Muri icyo gihe Yesu yongera kubwira Abayahudi ati ndura umuri rw'isi umurikira ntazagenda mu mwijima ahubwo azatunga urumuri rw'ubugingo umurikira azagenda mu rumuri bavandimwe nta muntu ureba mu mutima wundi ariko ibikorwa dukora bigaragaza niba dukorera Yesu niba ukorera Yesu uzagenda habona niba ukorera Yesu uzakora ibyiza ariko niba ukorera Sekibi umwijima uzaguherekeza n'ibikorwa byawe bizasohoka ari umwijima abafarizayi rero baramubwira bati ubwo ari wowe ubwawe uhamye ibikwerekeyeho ibyo uhamya si iby'ukuri Yesu arabasubiza ati nubwo ari ibyo uhamye binyerekeyeho ibyo mpamya ni ukuri kuko nzi aho nuruka naho ngana naho mwe ntimuhazi aho nuruka naho ngana Yesu nigeze atinya kuvuga uwo ari we no kuvuga ibyo akora kuko ibyo akora abikora ku mugaragaro buryo umuntu agenda ku manywa iyo umuntu agenda mu mucyo ntabwo agenda yunamye muvandimwe reba nawe wowe se ibikorwa byawe bituma ugenda ufite ubwigenge ubwigenge imbere n'inyuma ufite amahoro imbere n'inyuma Yesu Kristo yaje ari urumuri Yesu Kristo yaje avuga ibyiza niyo mpamvu avuga ntacyo yishisha agahamya ko ari se wamutumye kandi ko data mukunda ndetse ko ntakintu na kimwe kizamutera ubwoba Yesu Kristo rero natwe arashaka ko tubaho mukuri maze tukagira ubwigenge ibyo tuvuga nibinyurane nibyo dukora dore ko Yesu Kristo yarazi neza ku munsi we wegereje ariko kugeza ubu warutaragera niyo mpamvu akomeza ubutumwa bwe twebwe rero hari igihe iyo duhuye n'ingorane cyangwa tuzi ko inzira yatugezamo ingorane cyane cyane no mu kwemera kwacu tukicecekera tukanuma ariko bavandimwe burya gucece kukuri no gupfa nabi nyagasani rero aduhe imbaraga n'ubutwari kugira ngo natwe tumuhamye n'igihe bikomeye nyagasani rero urumuri rw'amahanga abe urumuri rw'umutima wawe kandi umugisha we uguhoreho urakabaho